Ukomeye, ari hejuru, ari hejuru y'abahanuzi, Umwami, Umwami aruta imfura zo mu isi, ibyaremwe byose nta na kimwe kitaremwe n'ibiganza bye. Hejuru y'abami ndetse n'abatware, hejuru y'abakomeye, hejuru y'ibizima n'abamarayika, hariho Imana ikomeye. Hejuru y'abami ndetse n'abatware, hejuru y'abakomeye, hejuru y'ibizima n'abamarayika, hariho Imana ikomeye. Ari hejuru, ari hejuru y'abahanuzi, Umwami, Umwami aruta imfura zo mu isi, ibyaremwe byose nta na kimwe kitaremwe n'ibiganza bye. Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusome ijambo dusengera muri uyu munsi riri mu Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 18. Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 18. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo waho uravuga ngo: Imana irema Eva. Kandi Uwiteka Imana iravuga iti: "Si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye." Kandi Uwiteka Imana iravuga iti: "Si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye." Amen. Imana ishimwe, Data wa twese ahabwe icyubahiro. Imana yitegereza Adamu, uyu yari Adamu, ibona aba wenyine. Ibona yari imaze kurema Adamu, yari imaze kumuhereza Edeni, ngo Imana ishyira Adamu muri Edeni, imuha, Uwiteka aramubwira ati abyite amazina, buri cyose Adamu arabikora. Hanyuma Imana irabireba, irareba, ibona uwo muntu muri Edeni, ibona hari akantu kabura, ibona hari ikibuze, ibona si byiza. Ibyo yari yakoze byari byo, ariko irebye Adamu ari wenyine, iravuga ati: "Oya, ibi bintu si byo." Ngo kandi Uwiteka Imana iravuga ati: "Si byiza ko uyu muntu aba wenyine." Ndakumenyesha rero ko Uwiteka ajya atanga abantu tubana nabo, abantu bashaka abachéri, abashaka abafiancé, abashaka abagore, abashaka abagabo. Imana ntishyigikira ko umuntu aba wenyine. Niba utari ubizi, ubimenye, dore biri mu ijambo ryayo, yarabyivugiye. Iyo imaze kureba ibyo yaremye, ireba Adamu, ireba aho imusize, ibona atari byiza ko yaguma wenyine. Nuko iravuga ngo: "Reka muremere umufasha umukwiriye." Imana kandi, iyo ukomeje muri iki gice, yaramuremye. Ku murongo wa 21 batubwira ukuntu yamusinjirije, hanyuma ikuramo urubavu rumwe, hanyuma iragenda irukoramo Eva, iragenda imushyira Adamu. Imana ishimwe. Ni Imana rero ituremera abo tubana nabo. Kuba wenyine si ibintu. Kuba wenyine birababaza, kuba wenyine birarushya, kuba wenyine si byiza. Ibintu Imana yabonye ko atari byiza, ntabwo twabihesha umugisha, ntabwo twabitagatifuza, si byiza. Kuba wenyine ntawe ugusukira utuzi, ntawe uhamagara, kuba wenyine uribaza, ukibwira, ukisubiza. Oya, biragatsindwe n'Imana. Imana iracyafite abantu bazima. Impamvu uvuga ko udashaka abo mubana cyangwa se uwo mwabana, hari impamvu. Hari abo wahuye nabo babi, hari abo wabonye babi, ugira ngo abantu bose ni ukuri. Ntabwo abantu bose ari babi. Kuba twarahuye n'abantu babi ntibivuga ko hatariho abantu beza, hatariho abafasha beza, hatariho abagabo beza, hatariho abagore beza, hatariho abaturanyi bazima. Erega nyine hano ntabwo Imana irema Eva gusa. Imana yakuremera abantu bazima, ugatura ahantu hari abaturanyi bazima, ukagira famille nzima. Hareruya, Imana ishimwe. Reka dusenge iki gitondo. Ukeneye umuntu, nanjye ndamukeneye. Reka dusenge, tubwire Imana ngo: "Mana, duha abantu bazima." Niba uri umusiribateri, wisengere. Ukaba uri umusiribateri w'umukobwa, uri umusiribateri w'umugabo, Imana iguha uwo muzabana muzima, Imana imukuremere, Imana imugushyirire mu nzira muhure. Nako yarangije kumurema, cyagiye ikurema, ikuremera n'uwo muzabana. Ahubwo Imana ishyireho inzira muhure, hajyeho uburyo muhure, hajyeho gahunda ituma muhura. Kandi nimuhura, ntimuhure gusa, mumenyane. Umumenye ati uyu nguyu, nk'uko Adamu yamenye Eva, mumenyane, uvuga ati uyu n'uyu n'uyu. Haleluya, haleluya. Reka tubwire Imana ituremere abantu. Dukeneye abantu muri uru rugendo rw'ubuzima, ntitwarugenda twenyine. Dukeneye abantu, dukeneye abadusunika, abadufata ukuboko. Ukeneye umuntu. Imana ituvaneho abantu babi badaturutse kuri yo. Hari igihe Satani akoherereza intumwa ze, hari igihe Satani akoherereza abantu bazakoresha kugira ngo batunanize, baturushye. Ariko hari n'Imana iduhuza n'abantu bazima, iduhuza n'abantu b'umumaro, iduhuza n'abantu beza, iduhuza n'abantu bafite icyerekezo kizima kuri twe, badukunda, batwifuriza ibyiza. Umwami ahimbazwe, Data wa twese ashyirwe hejuru, Kirisito yamamare. Haleluya, haleluya, amen, amen. Reka dusenge. Mana, ndagushimiye, ni wowe urema abantu, ni wowe washyize mu nzira zacu abantu, uko warabirebye ubona ko atari byiza ko tuba wenyine, twenyine. Si byiza, Mana, si byiza. Ibintu warebye ukabona ko ari byiza, natwe ku gitondo turavuze ngo si byiza. Abasiribateri turavuze ngo si byiza, Mwami. Abashaka abantu, hari abashaka inshuti, hari abashaka abaturanyi bazima, hari abashaka, Mwami, abo babana nabo bazima, ukagira abantu, ukagira famille nzima. Mwami, uracyafite abantu, uracyafite abantu beza. Mwami, uracyafite inshuti zizima, uracyafite abagore bazima, uracyafite abakobwa bazima, uracyafite abasore bazima. Turaseze, Mwami, uduhuze n'abantu, abantu b'umumaro, abantu beza, kandi tubamenye nk'uko Adamu yabonye Eva akamwishimira, akamenya uwo ari we mu buzima bwe, akamenya ikimuzanye mu buzima bwe. Haleluya. Natwe, Mwami, aba ari kuduhuza n'abantu bazima, abo bantu kandi tubamenye. Shyiraho impamvu, Mwami, shyiraho occasion, shyiraho situation duhure n'abo bantu, shyiraho uburyo uduhuze n'abo bantu waturemeye mu buzima bwacu. Hari abafite imigisha yacu, hari abo turindiriye, hari abo wadusezeranije uzatwicazanya nabo, uzaduhuza nabo. Igihe ni iki, Mana, igihe ni iki cyo kugira ngo ubadushyikirize, kugira ngo baduhe, Mwami. Twe ntabwo bisaba kujya kubirema, twe ntabwo dusaba kujya, ahubwo warabaremye, bariho, bariho muri iyi si, bariho mu bihugu turimo, bariho hano ahatandukanye ku isi. Abo bariho, Mwami. Bahagurutse, bahagurutse duhure nabo, bahagurutse uduhuze nabo, bahagurutse habe uburyo bwo guhura kandi tubamenye, kandi, Mwami, basohoze umugambi wawe kuri twe, bakora icyo ubaduhereye mu izina rya Yesu. Ndasengera abasiribateri bashaka kuva muri rusiribateri. Mwami, ubahuze n'ababo waremereye. Mwami, ubahuze n'ababo. Mwami, ubahuze. Mwami, dusengera abasiribateri. Mwami, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, shyiraho occasion bahure nabo. Mwami, shyiraho impamvu ituma ubahuza nabo wabaremeye. Mwami, mu izina rya Yesu, shyiremo umucyo, shyiramo umucyo, shyiramo umucyo, shyiraho umucyo, shyiraho inzira, shyiraho porogaramu, Mwami yawe yo mu ijuru. Manura ingabo zibishinzwe. Hari abamarayika bashinzwe guhuza, Mwami, abasore n'abakobwa, bashinzwe guhuza abakobwa n'abasore kubw'umugambi wawe mwiza, kubw'icyubahiro cyawe, mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Buri wese umuhe uwo wamuremeye, buri wese umugenere uwe kubw'icyubahiro cyawe. Urakoze, Mwami, urakoze Data, urakoze Gitare, urakoze mu gitare cy'amahanga, urakoze Mwami w'abami, urakoze Data wa twese, urakoze Nyir'ubutagatifu, urakoze Nyir'ububasha, urakoze Nyir'imigambi myiza. Mwami, igihe nk'iki, Mwami, wongere wubakire abasiribateri. Hari abasiribateri bakurindiriye, hari abasiribateri bagutegereje, Mwami, hari abasiribateri bagushaka. Mwami, reka ubakangure, ubakangure, ubabwire icyo gukora, ubakangure mu mitima yabo, bashyiremo ibitekerezo bizima, bashyiremo gahunda zizima mu izina rya Yesu, baguhesha icyubahiro, baguhesha icyubahiro mu gihe nk'iki. Mwami, ububakire ingo. Ububakire ingo, ububakire Mwami. Dusenge abasiribateri, bubakire iki gitondo Yesu. Komeza imiryango, hagurutse imiryango mishya Yesu, shyiraho imiryango mishya. Kandi Mwami, ubuzuza ubwenge bwo kubaka, bafata amaboko, bakomere mu ngo, bakomere, basenge, bakwikomezeho mu izina rya Yesu. Abafite abafiyanse bakomeze, abatarababona ubabahe Mwami. Urugendo rwose rw'urukundo rwabo mu biganza byawe Mwami. Turasenze Mwami, abagusaba abaturanyi bazima, abagusaba buri wese umuntu agusaba umumuhe Mwami, abagusaba imiryango. Hari abantu batagira imiryango, hari abantu babuze abantu, bakeneye abantu hafi yabo Mwami. Mama, buri wese umuhe umuntu agusaba. Turasenze Mwami, umuntu wese uzumva iyo udakeneye umuntu, uzamumuhe Mwami, agusaba kubana nawe mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu bushobozi bwawe Yesu. Ukingura inzugi, ukingura imigisha iri mu bantu, wahuze n'abantu babo Mwami. Ukingura imigisha yo kuduhuza n'abantu beza, bazima, b'umumaro, b'umugisha mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe uyu munsi. Uganza, utegeke, byose birakumvira. Ukureho ibitava ku Mana, ukureho imigambi yose yo mu isi y'umwijima mu mbaraga z'amaraso ya Yesu, mu butware bwawe Yesu. Ureme, uhindura amateka, uhindura ibyanze guhinduka kubw'ububasha bwawe n'ubushobozi bwawe. Urakoze Mwami, urakoze Gitare, urakoze Yesu, urakoze Adonayi, urakoze Mwami w'abami, urakoze Mwami, urakoze Byiringiro, urakoze Papa. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen.